n'igihe umara utetse bya bintu cyane cyane inyama nabyo bifite umwihariko. Ubwo nari mvuze kubaza batugana, reka rero mvuge ku gihugu muri rusange. Igihugu hoteli twebwe tuganwa n'abantu batandukanye ingeri zose, nk'uko nabivuze mbere, Abanyafurika, East Africa n'isi yose. Byonyine ni no kuvuga ngo mu Rwanda hari abantu bajya babitubaza, ariko spécialité yo mu Rwanda ni iyihe? Indyo y'umwihariko yo mu Rwanda ni iyihe? Rero ni umwanya wo kugira ngo tumenyekanishe u Rwanda. Natwe nk'Abanyarwanda dufite indyo kandi nziza. Ntago wazohora uvuga spaghetti yo mu Butaliyani usiga igikoro cyo mu Rwanda. Nibaduhe izo spaghetti, ariko natwe tubereke ibikoro, tubereke rukacarara, tubereke dodo, tubereke ibisusa. Wumve ko mu Rwanda natwe dufite ibiryo byacu kandi biryoshye, ndetse rimwe na rimwe kurusha ibyabo, ndetse rimwe na rimwe bifite umwimerere, bifite n'ubuzima nyabuzima kurusha iby'iwabo. Ndumva mu gihugu muri rusange ni image bitanga ishusho nziza ku gihugu. Iyi ni Saint Famille Hotel muri kubona imbere yacu. Abangaba rwose ni Impala, baririmbira ku cyumweru aho baba bari kwakira abantu batandukanye. Tuzi ko neza Impala ko ni bamwe mu bacuranzi baririmbye kera kandi bakomeza gufasha Abanyarwanda n'ubundi mu muziki basusurutsa. Aho ni Saint Famille Hotel rero, aho turi kureba hamwe indyo yuzuye, indyo ya Kinyarwanda, indyo gakondo, indyo twariye twese twakuriyemo n'ubundi, kugira ngo ubuzima bwacu bube bumeze neza. Nuko twakuze turya bya bijumba nyine nk'uko manager wa hoteli ari kubivuga. Bana batumira kugira ngo buri cyumweru rwose ntimukabureyo kugira ngo mukomeze kubafasha. Manager, iyo tugiye muri hoteli zitandukanye cyane cyane wenda hari izo ujyaho ugasanga hari serivisi zikora, hari n'izo zidakora. Gurizwa ko usanga ashobora kuba hari massage, ahandi ikaba idahari, hari aho usanga hari piscine, ahandi idahari, hari aho usanga hari gym, ahandi ikaba idahari, hari aho usanga hari single room, ahandi hakaba hari double room gusa. Kuko nanjye ngera ngara mu hotel banza mfite amakuru, umva ko ni kuvuga ibintu bimeze nkaho mviziho. Muraza kudufasha mutwinjize neza noneho mu buzima neza bwa hoteli Saint Famille ku muntu udukurikiye, kuko tugira abantu benshi badukurikira. Manager, mbabwire ko ubu dukurikiwe n'isi yose biciye kuri Canal Plus, biciye kuri social media. Wa muntu uzaza muri Saint Famille Hotel azaza yiteze kuhasanga izihe serivisi? Ni ibihe bice by'ingenzi mu mboni y'umukiriya se mu mboni yawe nka manager hoteli bigize iriya hoteli? Ubwo mugiye kwihera neza rwose, reception hameze gutya, mu byumba dufite bimeze bitya, hari gym se ntayi hari, kugira ngo wa muntu dukurikiye afite na bike nyine atayipinga ati nyamuri iki nzagikenera, nzagikenera ninjye mu Rwanda, cyangwa se nuzavi gutarakeneye kuruhuka, nuzavi cyangwa gakeneye kuruhuka, iriya hoteli naza neza azasanga hari miki. Nyuma yo kuba azasanga indyo nziza iryoshye tumaze kuvugaho, nibyo bindi bishya bizamukurura kuza muri hoteli. Bakoze cyane. Mbere yuko njya mu bindi bishya, hari ikintu waruvuzeho ndetse wigeze no kumbaza uti na kahe gashya umufite kuri iyo Sunday African Cuisine kuri iyo ndyo kuko ku cyumweru. Mu by'ukuri twaratekereza turaba ngo yego ni indyo nyafurika, indyo nyarwanda itetse kinyarwanda, ndetse iri no mu nkono, i presence mu nkono. Yego. Ariko tunatekereza ko entertainment ni abantu baba bataramiwe n'iki. Dutekereza rero accompagnement y'umuziki. Umuziki nyarwanda, dutekereza orchestre Impala, abanyarwanda barayizi, ni orchestre n'abacuranzi b'igihe cya kera. Barazwi cyane. So rero tuba dutaramiwe na orchestre Impala kuva saa sita kugeza saa kumi z'amanywa. Abantu babyumve neza, ni lunch time, ntabwo ari nimugoroba. Kuva saa sita z'amanywa abantu bavuye mu misa kugeza saa kumi, icyo gihe muzaba mutaramiwe n'Impala kandi murya kinyarwanda. Reka rero mvuge kuri hoteli. Yego. Hoteli Saint Famille ifite ibyumba, reka mere ku byumba, ifite ibyumba 67 biri muri kategori zitandukanye. Hari deluxe room, hakaba na standard room. Deluxe, iyo abantu bavuze deluxe ni dorix, ni ibyumba byiza biri ku kategori yo hejuru. Ikagira n'izo standard ni ibyumba kategori ikurikiyeho. Byose hamwe rero ni 67 kandi bifite ibiciro bitandukanye, ndetse rwose ntago duhenda cyane, biri affordable bitewe n'aho hoteli iherereye. Icya kabiri, Saint Famille Hotel yubatswe mu buryo bwa kinyarwanda, made in Rwanda. Wenda bayizi bajya babona ruriba ibintu nk'ibyo.
na ahantu iyo hageze wumva atmosphere nziza mbese ubuzima bwiza bitameze nk'ajya ukakubita amabara buri amabara amabara atandukanye tubona mu zindi hoteli bituma n'umuntu ataruhuka ariko ibintu buri ya environment yonyine yicayemo ituma mu mutwe wawe ubanza kuruhuka nibyo ugiye kuhafatira ukumvura ryohewe so rero ni made in Rwanda amatafari ya ruriba noneho na bya byumba nababwiye ikagira rero reception nyine igomba kwakira abantu kandi ndabatangariza ko abakozi bacu n'abakozi babigize umwuga noneho yivuye kuri reception uramanuka ukajya muri restaurant ariko nkiraho kuri reception umuntu uri mu cyumba waguze icyumba waje kuryama ashobora kuza ari single nk'uko bivuga cyo bita single room ni umuntu ushobora kurara mara umwe cyangwa se double room iyo tuvuze ngo double room ni abantu bashobora kuza ari couple bakarara mu cyumba ari babiri yewe tugira na twin twin ni abantu bashobora kuza bakaba bati twebwe turashaka icyumba kimwe ariko musepare bitanda mutandukanye bitanda umwe agiye ku gitanda cye undi agiye ku kindi izo ni twin so rero ni mu biciro ibyo byose bigenana n'ibiciro rero icyo giciro tuba tushyizeho wenda nta n'impamvu yo kukivuga hano ndaza gutanga ama contact abantu bashaka kumenya ibiciro bashobora guhamagara kuri izo contact tuza kuvuga ziba zirimo ni bed and breakfast icyumba na petit déjeuner cyangwa breakfast indyo yo mu gitondo.